byashoboka ko buri gihe wisanga uri maso mu masaha ya saa cyenda na saa kumi n'imwe. Niba saa cyenda z'ijoro zigera ugahita wicura kandi nyuma yaho ntiwongere kubona ibitotsi, ibi bikaba bikubaho kenshi gashoboka wikeka ko urwaye cyangwa se wenda ukaba ufite ibindi bibazo byo mu mubiri. Ahubwo icyo ugomba kumenya ni uko uri umuntu udasanzwe waturanijwe n'Imana kuzakora imirimo ikomeye hano ku isi, kuko ibi ntabwo biba ku bantu bose. Mu buryo bw'umwuka, aya masaha yo kuva saa cyenda kugera saa kumi n'imwe niyo masaha Imana isuriramo abantu ibinyujije mu nzozi, iyerekwa ndetse n'ubundi buryo butandukanye Imana yigaragarizamo abantu. Bibiliya itwereka ko aya masaha ari Imana yasuriyemo Yakobo bakarara bakirana ijoro ryose, maze yajya kugenda ikamusigira umugisha ndetse igahindura n'izina rye akitwa Isirayeli. Ibi tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 32 umurongo wa 25 ndetse n'uwa 27. Haranditswe ngo Yakobo asigara wenyine, haza umugabo aramukiranya bageze mu museke. 27, uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Uyu mugabo uvugwa aha yari Imana. Ijambo ry'Imana ritugaragariza ko Imana yasuye Yakobo mu ijoro ikagenda umuseke utambitse, hari muri aya masaha ya saa kumi n'imwe. Nanone kandi Bibiliya itugaragariza ko ubwo Yesu yagendeshaga amaguru hejuru y'amazi, hari muri aya masaha. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice 12:25, nuko mu nkoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Mu nkoko ni cyagi inkoko zitangira kubika. Birumvikana ko hari hagati ya saa kumi n'imwe ndetse na saa cyenda. Ese byaba bikubaho ukisanga buri gihe uri maso hagati y'amasaha ya saa cyenda na saa kumi n'imwe? Ese iyo wiciye muri ayo masaha ukora iki? Nk'ibisanzwe iyi ni Hope Restoration, tubahaye ikaze aho tugiye kurebera hamwe ibintu bitatu wakora niba buri gihe wisanga uri maso hagati y'amasaha ya saa cyenda na saa kumi n'imwe. Tubahaye ikaze nanone ariko tunabibutsa gukora subscribe ndetse no gukanda kuri like kugira ngo ubu butumwa bubashe kugera ku bandi bantu benshi batandukanye. Ikintu cya mbere ugomba gukora ukicura hagati y'amasaha ya saa cyenda na saa kumi n'imwe no gusenga. Satani azi neza ko aya masaha ari Imana isubiramo abantu bayo yatoranije ikaganira nabo ndetse ikanabahishura byinshi ku bijyanye n'urugendo rw'umuhamagaro wabo hano ku isi. Ku bw'iyo mpamvu rero nawe amasaha niyo yifashisha akagaba ibitero ku bantu abinyujije mu bambari be aribo badayimoni. Niyo mpamvu uzasanga akenshi na kenshi amasaha yo kuva saa cyenda kugera saa kumi n'imwe ariho abapfumu n'abarozi bakora, ndetse ni naho abadayimoni bakunda gutera abantu mu nzozi. Ku bw'ibyo rero igihe wisanze maso muri aya masaha uba ugomba gusenga, kuko Imana iba yakwicuje kugira ngo utagabweho ibitero na Satani igihe ugisinziriye. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice 12:25, haranditswe ngo nuko abantu basinziriye umwanzi araza bibura ukungu mu masaka aragenda. Uyu mwanzi uvugwa ahangaha ni Satani ubira abantu basinziriye akabagabaho ibitero bigamije kwica umugambi Imana bafiteho wo kuzakora icyo Imana yabahamagariye gukora hano ku isi. Ikintu cya kabiri ugomba gukora nanone ugikanguka ni ukwiyibutsa inzozi warose mu masaha yabanjije saa cyenda, ni ukuvuga ngo mbere y'uko wicura. Izi nzozi ziba zirimo mesaje y'Imana ijyanye n'urugendo rw'ubuzima bwawe hano ku isi. Akenshi na kenshi inzozi twarose ntitujye tufata umwanya wo kuzitekerezaho, ndetse ngo dusabe n'Imana iduhe ubwenge bwo kuzisobanura, kandi nyamara mu by'ukuri ziba zirimo ubutumwa buremereye Imana iba ishaka kutugezaho. Ibi birashimangirwa n'amagambo dusanga muri Yobu ibice 33:14-16, haranditswe ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho. Mu nzozi mu iyerekwa rya nijoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku by'ibigisha. Aya ni amagambo y'Imana. Aya magambo aratugaragariza ko Imana itugezaho ubutumwa butandukanye ibinyujije mu nzozi. Bityo rero igihe wicuye muri aya masaha hagati ya saa cyenda na saa kumi n'imwe
ubugomba gutekereza ku nzozi warose ndetse ugasenga usaba Imana ko yagufasha gusobanura izo nzozi kugira ngo umenye neza ndetse unasobanukirwe icyo ashaka kukubwira. Ikintu cya gatatu ugomba gukora igihe wicuye hagati ya saa cyenda na saa kumi n'imwe ni ugusoma ijambo ry'Imana ndetse ukanaritekerezaho utuje kugira ngo wumve icyo Imana ikubwira. Ubusanzwe muri aya masaha ikirere kiba gituje nta rusaku ndetse nta n'ibindi bintu bihari bishobora kukurangaza nk'amatelefone n'ibindi. Ku bw'ibyo rero uyabare wo mwanya mwiza wo gutegera amatwi ijambo ry'Imana cyane kidakunda no kuvugira mu rusaku. Gusoma ijambo ry'Imana uri ahantu hatuje bituma umuntu asobanukirwa neza ijambo ndetse akanagira ihishurirwa ry'ibyifuzo by'umutima we. Muri uku gusoma ijambo ry'Imana, Imana itanga ibisubizo by'ibibazo wibaza ndetse ikanaguhishurira ibintu bitandukanye ugomba gusengera muri ayo masaha. Urugero, ishobora kuguhishurira ibyago bishobora kwibasira umuryango wawe, igihugu cyawe cyangwa se umuhamagaro wawe. Ishobora no kukwereka intwaro zitandukanye Satani yifashisha kugira ngo ashyire ubuzima bw'abantu mu kaga. Rero nyuma yo guhishurirwa ibi byose, nta kindi ugomba gukora uretse gusenga. Ibi ni byo bintu bitatu by'ingenzi ugomba gukora igihe wicuye hagati ya saa cyenda na saa kumi n'imwe za mu gitondo. Ndakwizeza ko ibi bintu uko ari bitatu nubikora, gusenga, gusoma ijambo ry'Imana ndetse no kwiyibutsa inzozi warose, uzarushaho gukura mu buryo bw'umwuka. Uzatangira kubona byinshi bibera mu isi y'umwuka utari warigeze ubona, kandi uzasurwa n'Imana kenshi iguha umuyoboro nyawo ugomba gukurikiza kugira ngo ubashe gukora icyo yaguhamagariye hano ku isi. Murakoze. Iyi ni Hope Restoration. Mukomeze mukoreshe ya subscribe na like.